Chita Magic. Never leave, cause you make my life complete. Only you, the only way I want to be. Only you, Lick Hassan. Only you, Lick Hassan. Chita Magic. Don't you?
Gideon atari kumwakira umugabo nta gikomere cyiza. Ngira ngo mufashe nyabuna twakira abana bacu tubakomera amashyi. Asirika twakirane umwakire igikundiro cyiza wongere gusoma abagenzi bose. Ikinyijana cy'amafoto abakameramani hari aho twemera bakatuyobora kugira ngo ayo makuru bayataye neza. Mwongere guhindukira ureba neza. Kenya Nagi igeze kumbwira ko afite ubutumwa budasanzwe agufitiye. Ati kuri uyu munsi unyemerere n'ikiganza cyawe cy'ibumoso ndasanzwe ndakugenda kuri uyu munsi. Unkundire n'ikiganza cyawe cy'ibumoso ubundi gusumba zose. Ishyireho uruzingo ruzingo. Munyemerere uzamure icyo kiganza barahamye se. Mufashe dukomere amashyi menshi cyane. Ragati. Ziteka rwose. Bayi wanjye undi mushimire kera muhoberane undi mushimire injuru umukunzi uhobera itina natsegera ngo ushimire umukunzi ukunda gikundi ukiza iteka byose urakoze kumva ishema ryiza ngiri nagati kandi ntabwo guhita gusaba kuzana ibihururaho byiza ati kubera uyu munsi wa none tugatambuke gusa ujye utambukana n'undi baguhuza. Mwongere mu minsi mukazi dukomere amashyi menshi cyane. Ejya gukarisa ntabwo ni icyo nguhaye ejya nguhe ikintu kimenyetso Imana naguhe ikindi nguhe umutima wanjye kandi warabiguriye. Mufashe dukomere amashyi mu bagenzi bacu. Ati Imana naguhaye nzagushima igihe cyose kandi nzagushimira. Nakugeneye impano ataka kabona gapfundikiye gashagirana imbere imbere uzabona ibirabagirana byiza. Mwongere mu mizi ibiganza twebwe tubakomera amashyi nabo kugira ngo hanyuma bongere babahe mahene yongera mfanize gurura babwiriza yongera guhereza Kenya. Ufate rwose mu kiganza mvura utambuke kenda umujyane mu cyicaro cy'isi umujyane mu twicara abami umujyane aho twicaza abahungu bahinduka abakwe bacu tukabashima iteka. Mutambuke rwose mwe kabiri imoso mwe mutambuke neza mugende mugire mu byicaro hanyuma bave n'amahene nabo babahinjize. Oya mutari cyane gake nyabwo muri iyo nagufashe urugendo rw'amahene bavandimwe n'inshuti nagira ngo basabe mwese aho turi hano mu nkizi ibiganza byanyu tugerekeze kuri Kenya Nagi tubakorere amashyi menshi. Taza none ntazi kugaruka buri kintu n'umwanya wacyo fora muze telefone zose ziremewe tekino samusanga ayifone zazindi zose mufite iminota ibiri gusa iminota ibiri mugatara ayo makuru buri wese
Chita Magic.